kandi rero barahaguruka n'imodoka saa 11 barahagurukira i Nyamirambo kuri Kigali Pere. Abafana nabonye rwa ruganda rwateye inkunga abafana cyane bisi nibo bayitanze, bayobowe n'abantu babiri, bayobowe na Claude ndetse na Matici. Claude ni umuntu usanzwe ayobora abafana ba Rayon Sport ndetse na Matici cyane. Abafana bari babasabye gutanga 50,000 Muvunyi akabongerera, ariko 22 no bashoboye gukontribuwa. Hanyuma Rayon Sport yavuze iti bano bafana dusanzwe dufite bisiga amarangi bano kabisa, abafana bya hatari bari bavuze ngoma n'amavuvuzera yamanukanye abafana 60. Oya yego, abafana 60 hari hakenewe byibura 6,000,000 kugira ngo urugendo rwabo rushoboke. Ubwo n'itike ibajyana n'izabaga. Bari abafana bakunda kugira na coffee break cyane, bisaba kuba uwifije kugira ngo bajyane. N'ubundi itike ni 86 kujyana no kugaruka, nyine babara nka 14 ko bizagenda bibatunga mu nzira barya n'ibindi. Ariko ibyo kubaho n'ubundi bavuga ati mugeraho mwitwaza yo kubaho, utabishoboye ntaze. Abandi bambwira ko basabwa byura 25. Ariko harimo n'abagabo b'abakapo bavugaga bati babandi tuzi abafana badafite uburyo ariko bakunda Marayika bitwa bastari bagacuma ba Nyanza babandi wa Mutaramu witwa Marayika n'abandi bose. Umva rero ukuntu biteye. Skol icyo Ruvuyanga yaravuze muri 6,000,000 zari zikenewe, yatanze 3,200,000. Hanyuma Muvunyi ku giti cye atanga 2,800,000. Urugendo ruruzuye. Ibyo asezeranyije arabikosa. Yaravuze ati nzatera inkunga, atanze 2,800,000. Skol nayo 3,200,000. Aramanuka abafana 60 twari tumaze kubivuga. Aba bafana rero biteganyijwe ko bo bazagerayo ku munsi wo kuwa gatanu kare. Baragenda ryarese, baragenda saa 11 ngo imodoka igomba kugenda neza rwose. Niba bagenda saa 11 ngo bazagera kuwa gatanu, iminsi 2 myiza cyane ngo bagereyo baruhuke, ikipe igomba gukina ku munsi wo kuwa gatandatu. Ruvuyanga rero abakinnyi basigaye harimo Ganijuru, harimo Kuyate kubera ko nyine afite ikibazo cy'umugongo urabizi, cyagiye yaguye muri rigore. Harimo Pascal wa mwana Petit Skoro, Kuyate ngo yararangariye abakobwa barwanaga niko bamwe babivuga. Harimo Folnganye bose niho babarangarira nawe ntabwo ahari. Hakabamo ndetse na Asman wavunitse. Nabonye Asman yagize nyine n'ubutumwa abakunzi ba Rayon Sport. Yego, ubwo urumva rero niba ijyanye abakinnyi 22 isanga 27 batanu basigaye nabo Ganijuru, Kuyate, Pascal, Folnganye ndetse na Asman. Wasigaye kubera selection ni Ganijuru na Pascal badafite ibibazo nyine, abandi ni ibibazo by'uburwayi. Abandi ni ibibazo by'uburwayi. Icyo mbaza ko bazajyanye amabaga 3 azagumayo. Mwihorere ibyo bireke. Uwo bita Emery Bayisenge yakoze imyitozo guhera kuwa mbere. Emery n'urwembe twavuganye arambwira ati keretse coach atanshyize muri 11. No kuri match ya Singida ibanze yashaka gukina. Ifiti natera ubundi tayari cyane. Emery kabisa imyitozo yose ibirishize yarayikoze neza cyane 100%. Noneho nabwiye Robin Timbariza Abedi Lokando uri tayari ameza Bigirimana Abedi Lokando. Abedi iyi myitozo ibiri bakoze mu Rwanda kwa mbere no kwa kabiri ntiyayikoze. Ariko yamubwiye ati imvune nari mfite y'imfundiko zandyaga ntabwo zikiri kundya. Aramubaza ati se ni pain killers, ni ibi ninunwa biri gutuma utumva ububabare? Atoya, twanze ko dukoresha ibyo by'ama pain killers, duhitamo ko byikiza mu buryo busanzwe. Nyine burya ni nabwo bukize burya umubiri nyine iyo ushatsemo ibisubizo bakakumasa gusa, ariko bakareka uburibwe bukikuramo bidasabye kugenda bagutera inshinge cyangwa unywa ibintu by'ibinini. Abedi rero imfundiko ye ngo ntabwo iri kumurya. Baragerayo uyu munsi, ku munsi w'ejo bazakora imyitozo. Biteganyijwe ko azakora imyitozo 2 kuwa 4 no kuwa 5. Aravuga ati ni ntumva ububabare nyine buri utangiye gukina nk'iminota 30-40 hari igihe atoneka rero ukumva biranze. Ati ni ntumva ububabare nzaba ndi tayari gutanga ibyanjye byose, turebe yuko Rayon Sport yakuramo iyo bita Singida Big Stars. Ni Singida Black Stars. Bagenda bayindizina. Ubwo rero nuko biteye urugendo muri rusange rwose Ruvuyanga turunyuzemo. Ibindi byo mu kibuga prime bihagaze bite? Bambwiye yuko ngo abakinnyi baganira
na perezida akababwira prime turi mu ba mbere bazabananira muri uru rugendo nta kintu muzatuburana kugeza match bayo n'agatsinda nubwo ntayobora radiyo Rwanda hari ibintu nanjye nzi gusoma ikirere mu myaka mike mpamaze niyo match tuzayogeza ibyo ndabibatangarije rwose ntabwo urimo kwibeshya sinyiyobora ariko hari ibintu nanjye ndeba nkabona biziko hari ibintu ufite muri control hari ibintu mba nzi ko arasubwo iyo ndayibahaye izacaho reka dusoze ngo Singida ejo bakinnye match ya shampiyona ya mbere batsinda KMC ku kibuga cyayo bahise igitego ari nacyo kibuga bazakiraho Rayon. Anthony Trabi ni wa mudefanseri muremure ukina na Maurice Chuku, hanyuma Halid Aucho kapiteni niwe watoye nk'umukinnyi w'umukino nawe kugira ngo atorwe nka man of the match atasize igitego. Icyo nabonye nuko abakinnyi bose umutoza Gamondi yari yababanjemo baba 11 n'ubundi asanzwe abanzamo yabanjemo nta wavunitse nawe icyo kimvune kimwe ku busa batangiranye 3 ni morale ikomeye cyane kuri Singida nayo yitiretse bazakiraho Rayon. bazakina saa 12 za Kigali bizaba ari saa 1 za Tanzania kuri KMC Stadium ni ikibuga cya tapi synthetique Kinondoni nshyashya itandukanye na Kigali Pele. Iyo ni nshyashya nkuko mwayibonye kuri televiziyo ya APR ikiniraho yabereho Sekafa Kagame Cup APR irahazi yabereho n'umukino wa nyuma Sekafa Kagame Cup karakavuga bazaniganira